Dutahe cyane bavandimwe, ikaze kuri uru rubuga dusangira ubuzima. Nk'uko twari twabivuze, tugiye kuganira ku masomo atandukanye y'ubuzima umuntu agenda yiga. Uyu munsi turahera ku isomo ryoroshye nize mu buzima. Ni uko ubuzima uko ubwumva ari nako ubufata. Uburyo twumva ubuzima nibyo biyobora uko tubwitwaramo. Ibikorwa byacu biyoborwa n'imitekerereze yacu. Iyo utekereza ko kubana n'abantu ari ingenzi, ubigenera umwanya. Ariko iyo wumva ko atari ingenzi, uhora uvuga ko nta mwanya ufite. Rero ushaka kugira ibyo uhindura mu buzima bwawe, mbere y'uko wahindura ibikorwa, wahera ku guhindura impamvu utuma ibyo ukora ubikora muri ubwo buryo. Nibwo guhindura ibikorwa bizoroha. Hari agatekerezo k'inzoka n'ikinyabwoya. Umunsi umwe byafashe umugambi wo guhinduka kugira ngo abantu babikunde. Inzoka yaragiye ifata umwanya wayo, iriyuburura, ariko igaruka ikiri inzoka nubwo yari inzoka isa neza. Igeze mu bantu n'ubundi iterwa amabuye. Ikinyabwoya bigitwara imbaraga nyinshi, ariko gihindutse kigaruka ari akanyugunyugu keza. Abantu bishimira ko kaguma no mu mirima yabo, bishimira kukareba ndetse no gukina nako. Rero no mu buzima niko bimera. Ntabwo impinduka yaza hatabayeho guhindura ibyo umuntu atekereza. Nk'uko umwembe utakwera amatunda, ni nako tudahinduye uko tubona ubuzima, zimwe mu mpinduka twifuza tutazigeraho. Ese wowe ubibona ute? Andika ibitekerezo byawe ndetse n'ibyo waba wibaza muri comments, maze dukomeze dusangire ubuzima.